Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu byangiza igisibo icya mbere duheraho ni ugukora imibonano mpuzabitsina ku manywa mu kwezi kwa Ramadhan. Icyo gikorwa iyo uramutse ugikoze umunsi wawe ubupfuye. Kubera hadithi intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, haje umugabo abwira intumwa y'Imana ati ya Rasulallah waqa'tu ala mra'ati cyangwa se ala ahli fi nahari Ramadhan. Ati yewe intumwa y'Imana mukuri nabonanye n'uwo twashakanye ku manywa mu kwezi kwa Ramadhan. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yamusabye gukora kimwe mu bintu bitatu. Icya mbere intumwa y'Imana iti ugomba kurekurisha umucakara. Wa mugabo ati ntabyo nshoboye. Icya kabiri ugomba gusiba amezi abiri yikurikiranyije. Wa mugabo ati ntabyo nshoboye. Intumwa y'Imana iti icya gatatu ugomba kugaburira abakene 60. Hadithi ni ndende. Icyo nshaka ni iki? Umuntu ukoze imibonano n'uwo bashakanye ku manywa mu kwezi kwa Ramadhan arebwa n'ibintu bigera kuri bitatu. Icya mbere, uwo munsi ubupfuye ariko guhera ayo masaha arifata kugeza izuba rirenze n'ubundi ntacyo kurya nta n'icyo kunywa afashe. Ta'ziran lahu ni nk'igihano yashyiriweho n'ubuyisilamu. Icya kabiri ategetswe mu dini w'isilamu ni uko uwo munsi ategetswe kuzawishyura kubera ko ni umunsi yishe wamurebaga adaan. Icya gatatu ategetswe ni ugukora kimwe muri bitatu, akaba atemerewe kujya ku cya kabiri ashoboye icya mbere, kurekurisha umucakara cyo nicyo aheraho. Iyo gishoboye nta kindi yemerewe gukora ataracyubahiriza icyo ngicyo. Aramugura akamukura mu bucakara cyangwa se agatanga amafaranga angana nk'ayarekurisha umucakara. Iyo ibyo atabishoboye asiba amezi abiri yikurikiranyije. Aya mezi abiri kuyasiba ni uburyo bwo kuyasiba yikurikiranyije adatarukamo. Iyo nicyo atagishoboye agaburira abakene bagera kuri 60. Bityo rero abayisilamu, iki ni icya mbere mu byangiza igisibo. Hakabaho icyo bita al-qada, akwishyura. Hakabaho n'icyo bita al-kafara, kiriya kiri dusobanuye. Wallahu a'lam.